tugiye guhera ku murongo waho wa mbere dusoma mu izina rya Yesu. Abaroma igice 12 turahera ku murongo wa mbere dusoma. Haravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kwikorera kwanyu gukwiriye. Amin. Mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byo gukorera Imana bikwiriye. Mugire ishaka kubamana n'ijoro ryo gusengera abo Satani yagize ingwate. Njye mbwira abantu mu minsi yashize rero nagize iryo yishyurirwa mbona umuntu uri muri gereza afunganywe n'umwana we. Umwana yasohoka agakinira ku muryango wa gereza naho ngaho azi yarangiza agatara muri gereza. Gusa afunzwe ntafunzwe nk'uwo yakoze iki? Afungiwe icyaha cya nyina kuko nyuko nyina yamubyaye muri gereza. Umwana ntacyo yakoze ariko arafunzwe, kandi yasohotse akajya gukinira ku mbuga abazi ko abana bose ari aho ngaho bakinira. Haleluya. Uko niko abantu bafungira mu byaha, ibyaha bikabakoroniza. Wowe wakumva ibyo uri mu buzima ariko ukagira ngo nawe ngaho bugarukira. Ntabwo ari ko biri, haracyari umugambi mwiza ku buzima bwawe. Haleluya. Mu buzima bw'ibyaha Imana irashaka kugukurayo, Imana irashaka kugirira neza, Imana irashaka kubohora, Imana irashaka gukura mu ngoyi y'umwanzi ikagushyira aho ugomba kuba. Yesu nashimwe. Irashaka kugukura ku ngoyi y'umwanzi ikagushyira ahantu ho ugomba kuba. Ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Amin. Nicyo cyatumye itanga Yesu, icyatumye Kristo aza kwari kugira ngo atubohore mu ngoyi z'ibyaha. Aremera aritanga, atanga umubiri we awuhambura ku giti kugira ngo ibyaha byanjye bibangamwe nawe njye mbibuke umwere. Amin. Ibyawe byarabambwe n'ibyanjye byarabambwe ko namaze kumwakira. Atuye muri njye, akorera muri njye, muri wowe nimwe atuye, nimwe uruhukiro bwe buri. Ariko haracyari akazi ugomba gukora nawe kujya kumuzanira abandi batari bamumenya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Turasoma amagambo dusanga mu migani mu Yeremiya ibice byaho 29 murongo wa 11. Yeremiya 29 umurongo wa 11 kugeza kwa 15. Yeremiya cyangwa Yeremiya ibice 29 umurongo wa 11 havuze amagambo avuga ngo erega nzibyo nibwira nzabagirira ni amahoro siridi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma niko Uwiteka avuga. Kandi muzanyambaza, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. Imana ifite umugambi mwiza w'ejo hazaza hawe. Uyu munsi ushobora gutekereza ugasanga aho uri nta nzira ihari, ariko ukirengagiza ko Imana ariyo nzira buri kintu icyo ari cyo cyose. Aho twari kumwe ejo narabwiye ngo reka mbabwize ukuri, uyu munsi ufite ibitekerezo bifunze. Haleluya. Niyo mpamvu muri iyi minsi iri kugaragara Imana irimo gutegura ingabo zo kurwana urugamba rw'iminsi ya nyuma, kandi izo ngabo ntabwo zigomba kuba zirimo abanyabwoba. Hagomba kuba ari abantu bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza kandi biteguye kujya ku rugamba. Yesu ashimwe cyane. Nta muntu ujya ku rugamba atitira rero cyangwa afite ubwoba. Niyo mpamvu Imana yageze ibwira Gideoni navuga ngo bwira abo bafite ubwoba batahe. Amin. Nawe ngo bwira n'abarongoye vuba batahe. Nawe ngo ngera ubwire n'abasize bubatse amazu batari bayataha batahe. Ntabwo Imana ikurana abanyabwoba. Irashaka ngo uhagarare ushikame wizere Imana izabana nawe kandi izakugirira neza, ariko irashaka ko ubanza kwisobanukirwa. Amina. Haleluya. Haleluya. Imana izi imigambi y'ibyo izatugirira. Abantu benshi barifunga bo ubwabo. Yesu nashimwe cyane. Abantu benshi bakora ibyo biciye hano ntandagiye ubwabo barifunga. Amina. Ukishyira muri gereza, wamara kwishyira muri gereza
ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Haleluya. Abantu benshi ibintu byo baguciyemo biranga bikabafunga, aho kugira ngo bafunguke ibitekerezo byabo bagahora bibuka ngo ariko. Amina. Iyo umaze kwakira Yesu umwami n'umukiza, uba uri icyari mwigisha. Yesu nashimwe cyane, utazicuza nyuma. Yesu nashimwe cyane, ugomba guhita muhisemo. Rero iyo uvuga ngo njyewe iyaba ijambo iyaba byononye abakristo benshi mu rugendo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana irashaka ko ibitekerezo byawe bimuvinga, bikora, bigatekereza iby'uru rugendo urimo. Apana kwicara, uragomba gutekereza. Haleluya, haleluya. Njye rero nabwiye ngo uyu mwaka Imana igiye kubaha umugisha, ni ukuri. Ariko niba ukijijwe nyakuri, hagararamo neza, usuzume neza, kuko hari ibintu bibiri. Ikintu kimwe gusa gituma Imana idakemura amasengesho, ni amasengesho avanze n'ibyaha. Icyaha cyonyine nicyo kidutandukanya n'Imana. Niyo wasenga iminsi 40, ntabwo Imana inezezwa n'ibigambo byinshi muvuga imbere yayo. Imana ishaka kuvuga amagambo make ariko ahuye n'umutima wawe. Niyo ijambo ry'Imana yatubwira ngo tuyishimisha iminwa gusa, ariko imitima yacu ikayiba kure. Niko ayo magambo tuyasanga mu gitabo Yesaya, muri Mariko ibice 7 umurongo wa 6. Mabwiza bwanditswe na Mariko ibice 7 ku murongo wa 6. Mariko ibice 7 n'umurongo wa 6. Haravuga ngo, arasubiza ati, Yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyarya mwe. Nuko byanditswe ngo, ubu bwoko bushimisha iminwa yabo, ariko imitima yabo indi kure. Abantu benshi Imana barishima mu kanwa, abantu benshi Imana barayivuga, ariko umutima utandukanye n'ibyo uvuga mu kanwa. Kandi umutima ni ofisi y'Imana. Ndavuga ngo twabanje kubana n'Imana tutari twari umusoro, turi umwuka. Icyo gihe twebwe turi umwuka, tukaba ubugingo ndetse n'umubiri. Haleluya. Satani ni umwuka gusa, niyo mpamvu duteranye n'Imana, agafata umubiri wawe akabereka ko utazabona ibitotsi utanyoye warajya, agafata umubiri wawe. Icyambere yari neza kuzafatanya ubwami bwa Satani. Mbese urwana na Kristo, wa munyembaraga we. Amin. Ntabwo Imana yigeze ikurema yitunguye, yari igufite mu mugambi wayo, ikuzi nk'umugabo w'intwari, ikuzi nk'umudamu w'intwari. Iyo ikwitegereje igasanga utari gukora ubushake bwayo, birayibabaza. Yesu ashimwe cyane. Yabaye agakiza wawe, niba arabaza gukizwa, izi neza ko uzayigarurira abantu bazimiye. Umaze kuzana bangahe? Baza mugenzi wawe muri uyu mwaka wazanye bangahe kuri Yesu? Erega mubaze ko muri ufite ubwoba, bangahe wazanye kuri Yesu? Myiza ukagera ugahagarara ngo ntaje, ariko izakubaza. Imyaka wamaze muri iyi si izayikubaza. Uburyo wabyaye abana, wamara kubabyara ntubahe indero bagahinduka ibirara, Imana izabikubaza. Birakomeye. Ufite akazi ko gusengera abana bawe, ufite akazi ko kwigisha abana bawe, ufite akazi ko kubigisha inzira nziza y'Imana. Kuko niba utarabyaye abana bazakurikira Imana, mu yandi magambo wabyariye Satani, abanzi b'Imana. Halo, abana bawe bagomba kugira ingeso z'abana b'Imana bigiye kuri wowe. Amin. Umudamu wawe agomba kugira imico y'abana b'Imana n'umugabo wawe.
bya cyane. Nubwo ari umusinzi bya cyane, Imana yarakurebye isanga niwe dufasha we, uzamusengera Imana ikumva amasengesho yawe ikamuhindura. Kuki se wowe yatoranije? Yari izi neza kandi wowe ufite ubushobozi buzahindurira mugabo ukamugarurira Imana, nawe Imana izamukubaza. Yesu nashimwe cyane. Yagutoranije izi neza ko kazi uzagashobora. Ntabwo yakubwiye kubyikorera ku mutwe, ahubwo wowe ubwawe uragomba kubikora kandi utitotomba. Yesu nashimwe cyane. Ubikoze bitotomba nta nyungu bizagira. Isengesho ry'abitotomba nta ndi kuruka ifuro ngo namibe ubusa yagiye. Haleluya. Satani arakufata neza iyo amaze gufata ibitekerezo. Njya mubwira ndatwira ibintu, yatwibye ibintu bine by'ingenzi. Icyambere yatwibye ubwenge. Ubwenge bw'Imana ntawe ukiriho, ubw'Imana yaturemanye, ahubwo dufite ubucakura. Atwiba urukundo, aho kugira ngo tugire urukundo dufite uburyarya. Umuntu arakoresha ngo aragukunda, aramubwira ngo Yesu ashimwe, yajyaho icyo akajya kugukwiragiza. Kandi buri murokore, niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo Imana izabanguka ngo guca imanza kandi izahera mu nzu yayo. Haleluya. Bibiliya ngo bazabona ishyano ngo ko banze gukingura urukingo rw'urutwara urufunguzo rw'ubwenge ngo batuma abandi batinjira kandi abo kwinjira byarabananiye. Uzi umuntu ukurukingirana. Njya mubwira ngo imfunguzo z'imigisha ziri mu biganza byayo. Bwira mugenzi wawe ngo niwe ufite umugisha wawe. Umugisha wawe niwo ufite, niwe wakwikingurira ukabona umugisha, cyangwa se wakwikingirana ukazamura. Alo. Nugira kumvira niko ijambo ry'Imana ritubwira hano mu guteka kwa kabiri ibice byaho. Guteka kwa kabiri ni ibice byaho 28 uhereye ku murongo waho wa mbere. Guteka kwa kabiri ibice 28 uhereye ku murongo wa mbere. Havuze amagambo ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe n'uwo kwitondera amategeko yayo yose ngo utegeke uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Bazabugirira no mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice byaho 61. Yesaya ibice 61 turera ku murongo wa mbere dusoma mu izina rya Yesu. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 61 duhereye ku murongo wa mbere dusoma mu izina rya Yesu. Haravuze ngo umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahuriramo inzigo no guhoza abarira bose. Amen. Haleluya. Hari misiyo Imana yari yahaye Yesu ajya kuza muri iyi si. Iyo misiyo Yesu ajya kuza muri iyi si ntabwo yayirangije, yahise igenge nawe kugira ngo dukomeze tuyikore. Haleluya. Yantumye kubwira imbohe ko zibohowe. Mbwira abantu ngo muri iyi minsi abantu benshi bari muri gereza kandi batazi ko bafunzwe. Minsi ishize rero mfite ibyiza babwira ngo umuntu ashobora kuvukira muri gereza, agakurira muri gereza, akayisaziramo agira ngo ubuzima naho ngaho bugarukira. Amin. Umuntu ashobora kuvuka mu muryango w'abanyabyaha, wamara kuvuka mu muryango w'abanyabyaha wagira ngo uratara tugiye gukizwaho gatoya, wakizwa abazimu b'imiryango y'iwanyu bakanga bakagukurikira, bakakugabaho igitero, bakavuga ati nubwo yakiriye Yesu n'umwami n'umukiza, ariko nagera mu rusengero ntabwo azakurikiza amategeko y'Imana. Umuzimu wo kubeshya akakugendaho. Yego. Akavuga ati mureka jye ariko ajyane no kubeshya. Mubaze ngo wavuye muri gereza, uba watorokanye n'ifomu. Iyo wavuye muri gereza ugatwara n'ifomu y'abandi, iyo ugeze mu isoko abantu bose bakongera bagakura ubufungu. Yego. Yego. Rero kugira ngo uve muri gereza ya Satani by'ukuri ni ukwitandukanya n'imirimo yose ya kamere.
Imana ishaka gukora. Haleluya. Umuntu yarakijijwe ariko amaze gukizwa asigara abeshya, asigara ari umusambanyi, ubwo se yakijijwe iki? Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Uyu munsi nashatse kugira ngo icyatumye Kristo aza muri iyi si kwari ukugira ngo njye nawe duhabwe imbaraga zo gutsinda Satani, niturangiza dusoza umugambi w'Imana muri iyi si, ubwami bw'Imana buze. Haleluya. Abantu benshi bajya basenga rya sengesho ry'umwami wacu ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe. Ryubahwe nani? Ni wowe ugomba kubahisha izina ry'Imana data. Ubwami bwawe nibuze, buze hese. Ubwami bw'Imana buri muri wowe, ni wowe ugomba gutegekana n'Imana. Aho uhagaze ugomba kuhagaragaza Imana. Bibiliya tuvuga ngo turi umucyo w'isi. Niba uri umucyo w'isi, aho uhagaze ugomba kuhamurikira. Yesu shimka. Uramurika mu rugo rwawe. Halo. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi navuze ngo kubohoka mu bitekerezo. Ibitekerezo iyo bitari byabohoka, usanga kenshi n'ingo nyinshi zubatse ku manegeka kubera ko ibitekerezo bitari byabohoka bya ba nyir'urugo rwabo. Umugabo akaba afite umugore we, yaba ari umugore agiye ati ntahandi yagiye muri za maraya kandi atari yagiye. Umugabo yakwambara neza, yagiye n'umugore yamureba ati ntahandi yagiye muri abagore be kandi ntawe, kuko ibitekerezo warakijwe ariko Satani aracyagufunza ibitekerezo. Haleluya. Cyangwa se waba utari wakizwa ariko Satani aracyakuboshe. Uyu munsi ntabwo ushobora kubohora abandi nawe utari wabohoka. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Migani ibice 3 n'umurongo ibice 23 ku murongo wa 7. Igitabo cy'Imigani ibice 3 n'umurongo wa 7. Imigani cyo cya 3 ku murongo wa 7. No, ni ibice 23 ku murongo wa 7. Kuko gutekereza uko atekereza mu mutima ariko ari yenda akubwira ati ngwino ngufungurire, ariko mu mutima we ntabwo aba ahuje nawe. Haleluya. Uko umuntu atekereza mu mutima we burya niko ari. Amin. Ibitekerezo byawe niyo bitekereza ibintu byagutse, uzakora ibintu byagutse. Niyo bitekereza ibintu bitoya, uzakora ibintu bitoya. Rero ugomba gutekereza ibintu byagutse mu izina rya Yesu. Amin. Imana yaduhaye ubutware. Bibiliya irambwira ngo tutari twabuso mu nda za ba mama, Imana yari tuzi. Twabanaga n'Imana kuko twabanje kuba turi umwuka hamwe n'Imana data. Igihe kiragera Imana itwambika umubiri ngo tuze muri iyi si kuri misiyo y'Imana. Byamugenze ngo waje kuri misiyo y'Imana. Mubwire udatinya, waje kuri misiyo y'Imana. Imana yararebye isanga muri wowe nimwe igiye kongera kunyuza umurimo wayo wo kurema. Muri wowe niba igomba kuremera abahungu n'abakobwa. Yesu ashimwe cyane. Halo. Kandi Imana izabikora. Umurongo wa 7. Haravuze ngo namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekana ubwenge mu byo mwagirira, kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe gukomera, kandi mububahe mwabaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo, kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi imbere y'Imana. Alo. Ntabwo ushobora kugira amasengesho, kugira icyifuzo ushyira imbere y'Imana uri gusaba Imana ngo iguhe umugisha uri umugabo udakunda umugore wawe. Imigisha yose naho ngaho ruzingiye. Haleluya. Haleluya. Ijuru ritangirira mu rugo. Imana ishaka abantu bose bakizwa kandi bakamenya ukuri. Abantu benshi barakijijwe n'ukuri barakuzi, ariko ntibashaka kugenderaho, bashaka kwigana ibya kanaka. Ngiye gusoza. Waba uri hano utari wakira Yesu umwami w'umukiza ngo yakire Yesu kuri uyu munsi,
waba uri hano ukaba utari wakira Yesu nk'umwami n'umukiza, wiyakire Yesu uyu munsi. Haleluya, haleluya. Waba uri hano se wari waraguye ukaba wumva umutima wawe uhabanye n'ibyanditswe byera ushaka kwaguka, uyu ni umwanya wawe. Zamura ibiganza byawe rwose, haguruka aho uri rwose. Haleluya, komera Imana amashyi. Zamutse mu Rwanda dusenge mu izina rya Yesu. Bibiliya tuvuga ngo mugaruka Imana bari mugarukira. Tambuka muzaruke hano abantu baze dusenge Imana. Imana ni nziza. Amin. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjireyo, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjireyo mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjireyo, winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, inyuma ni habi. Hari ubwicanyi, inyuma ni habi. Hari ubusambanyi, ngwino wihane ubabarirwe. by'abantu b'Imana bakora kandi babikora bari mu murimo w'Imana, ibyo byaha bibabaza Imana cyane. Igihe kimwe bimbwira ko icyaha cy'ubusambanyi kigeze kirakaza Imana, yica abantu 22 mu munsi umwe mu Bisirayeli. Ushobora kubona aho bafite ubuzima bw'ubusambanyi wagaga kugendaho, akaba akomoka kuri so cyangwa nyoko cyangwa se nyogosenge, warangiza ukihagararaho arakubwira ngo mbikira ibanga, yewe ni umuriro utwikiriye uzakotsa. Hano haba hari imbaraga zibohora, haba hari imbaraga zikiza. Haleluya. Hari abantu benshi bakora ubusambanyi atari mu bwabo, ari imyuka ibarondora mu miryango y'iwabo. Hari abantu benshi baheze mu businzi kubera imanza zo baterekeraga iwabo, kuko iyo manza y'iwabo bayihaga amayoga y'ubuki, bayihaga ibiganya by'ubuki, uwo mwuka kandi ukaza kwishyuza, ukakubwira ngo nubwo ugiye mu rusengero bugiye ariko mbikira ibanga, azakorotsa.
iki ni igihe cyo kubohoka. Zamura ibiganza byawe, vuga ngo mwami Yesu, ndi imbere yawe, ijambo ryawe niryo ryaremye byose, reka ryongere rindeme bushya, ryongere rindeme bushya. Yesu, mpindura mbe icyaremwe gishya, hindura imitekerereze yanjye, hindura imigambi yanjye, hindura uyu mutima wanjye, ugore mu inyota yo kunywa inzoga, uhindure uyu mubiri wanjye. Yesu, Yesu, ngwino uture muri jye, ikintu cyose kiri muri jye cyutaremeyemo kivemo, kirekure, kirekure, kirekure. Ntandukanya n'imyuka yo mu muryango mvukamo, untandukanye n'imyuka y'imirogano, untandukanye n'abadayimoni bo mu miryango y'iwacu, untandukanye n'imandwa za ba sogokuru na ba sogokuruza. Yesu, wowe uture muri jye, umurikire umucyo wawe ube muri jye, umwuka wawe wera aba ari unyobora. Urakoze Yesu, amen. Mukomere Imana amashyi cyane. Data, ndagushimiye ku bw'aba bagabo n'abadamu bemeye kugaruka imbere yawe. Ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rirabohora, ijambo ryawe rirakiza. Ubwabo ntabwo bakwishoboza, bakoze isezerano rishya imbere yawe, bihakanye imirimo ya kamere yose bagendeyemo, bihakanye amasezerano yakozwe na ba sekuru na ba sekuruza, bakoze isezerano rishya binyuze mu ijambo ryawe, kandi rihamijwe n'ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Uyu munsi urababohoye, ubakuye mu ngoyi z'ibyaha, ingoyi Satani yari yarababohesheje. Kuva kano kanya ndayiciye mu izina rya Yesu. Ndakuraho imbaraga z'umwijima, ndakuraho imbaraga z'abadayimoni, ndakuraho amasezerano ayakozwe na ba sekuru, ayakozwe na ba sekuruza. Imyuka y'uburozi yagendaga ibarondora, iyo myuka ndabatandukanya nayo mu izina rya Yesu. Data, isezerano rihamywe n'amaraso, ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kiri ku buzima bwawe. Amaraso ya Yesu ababeho, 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 amaraso ya Yesu ababeho. Kristo ubashyiraho ikimenyetso. Kuva uyu munsi Satani abareba batinye, imbaraga z'umwimerere z'Imana Data zomatane n'izabo. Hindura imitekerereze, hindura imigambi yabo, ubagire neza, ubahe amahoro n'umugisha. Ingo zabo Mana, ijambo ryawe rirambwira ngo turi intwaro zawe urwanisha, kandi turi intwaro z'intambara. Muri kano kanya bambaye umuriro, bagiye guhiga imbaraga z'abadayimoni zari mu nzu zabo, izari mu cyaro cy'iwabo, mu izina rya Yesu. Mandwa zabarwanyaga uyu mwanya zirashya, ndoherezaho umuriro mu izina rya Yesu, ndoherezaho umuriro. Marayika w'Imana bagenda imbere, atunganya umudugudu batuyeho, atunganya ingo zabo mu izina rya Yesu. Marayika w'Imana bagenda imbere, abakubitira imandwa, akubita amarozi, akubita buri mbaraga z'umwijima zabarwanyaga. Urakoze Yesu kubw'ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amen. Komera Imana amashyi. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Tugiye gusengera abarwayi, abari hano barwaye batambuke, tubasengere mu izina rya Yesu. Yesu uri mwiza. Mana yakira kura ibyananiye abantu, ikora ibikomeye, na nyuma ya se birakora. Iyo Mana ni nziza. Mana yakira
bashimiye Kristo ko umukiza n'umurengezi. Bagire neza abana amahoro yawe kuko uri Imana umukiza wacu bwite. Cyendagira barwaye indwara zo mu nda, cyendagira barwaye indwara z'imigongo, cyendagira barwaye indwara z'umutwe mu izina rya Yesu. Buri mbaraga z'umwijima zose zari zimaze igihe kirekire ndasanga ubasha n'ubushobozi mu izina rya Yesu. Ndwara zo mu misokoro ndazitega kurekura mu izina rya Yesu. Urakoze Kristo kubakijije kandi tuzi neza ko bazagaruka batanga ubuhamya mu izina rya Yesu ngo tubisabye. Amen. Yesu nabamugishe. Imana bagire neza. Tugiye guhera ku murongo waho wa mbere dusoma mu izina rya Yesu. Abaroma igice cumi na bibiri turahera ku murongo wa mbere dusoma. Haravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kwikorera kwanyu gukwiriye. Amin. Mutange imibiri yanyu hinduka ibitambo bizima byo gukorera Imana bikwiriye. Mugire ishaka ku manywa na nijoro ryo gusengera abo Satani yagize ingwate. Njye mbwira abantu mu minsi yashize nubwo nagize iryo hishurirwa mbona umuntu uri muri gereza afunganywe n'umwana we. Umwana yasohoka agakinira ku muryango wa gereza naho ngaho azi yarangiza agatara muri gereza. Gusa afunzwe ntafunzwe nk'ubu yakoze iki? Afungiwe icyaha cya nyina kuko nubwo nyina yamubyaye muri gereza umwana ntacyo yakoze ariko arafunzwe. Kandi yasohotse akajya gukinira ku mbuga abazi ko abana bose ari aho ngaho bakinira. Haleluya. Uko niko abantu bavukira mu byaha, ibyaha bikabakoroniza. Wowe wakumva ibyo uri mu buzima urimo ukagira ngo nawe wabugarukira. Ntabwo ari ko biri. Haracyari umugambi mwiza ku buzima bwawe. Haleluya. Mu buzima bw'ibyaha Imana irashaka kugukurayo. Imana irashaka kugira neza. Imana irashaka kubohora. Imana irashaka gukura mu ngoyi y'umwanzi ikagushyira aho ugomba kuba. Yesu nashimwe. Irashaka kugukura ku ngoyi y'umwanzi ikagushyira ahantu ho ugomba kuba. Ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Amin. Nicyo cyatumye itanga Yesu. Icyatumye Kristo aza kwari kugira ngo atubohore mu ngoyi z'ibyaha. Aremera aritanga atanga umubiri we awuhambura ku giti kugira ngo ibyaha byanjye bibanganwe nawe njye mbibuke umwere. Amin. Ibyawe byarabambwe n'ibyanjye byarabambwe ko namaze kumwakira. Atuye muri njye, akorera muri njye, muri wowe nimwe atuye, nimwe uruhukiro bwe buri. Ariko haracyari akazi ugomba gukora nawe kujya kumuzanira abandi batari bamumenya. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Turasoma amagambo dusanga mu Yeremiya ibice byaho 29 murongo wa 11. Yeremiya 29 umurongo wa 11 kugeza kwa 15. Yeremiya cy'umuhanuzi Yeremiya igice 29 umurongo wa 11 havuze amagambo avuga ngo erega nzibyo nibwira nzabagirira ni amahoro siridi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma nibwo Uwiteka avuga. Kandi muzanyambaza muzagenda musenga nanjye nzabumvira. Imana ifite umugambi mwiza w'ejo hazaza hawe. Uyu munsi ushobora gutekereza ugasanga aho uri nta nzira ihari ariko ukirengagiza ko Imana ariyo nzira buri kintu icyo ari cyo cyose. Aho twari kumwe ejo bundi narabwiye ngo reka mbabwize ukuri. Uyu munsi ufite ibitekerezo bifunze. Haleluya. Niyo mpamvu muri iyi minsi iri kubabwira ngo Imana irimo gutegura ingabo zo kurwana urugamba rw'iminsi ya nyuma. Kandi izo ngabo ntabwo zigomba kuba zirimo abanyabwoba. Hagomba kuba ari abantu bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza kandi biteguye kujya ku rugamba. Yesu ashimwe cyane. Nta muntu ujya ku rugamba atitira rero cyangwa afite ubwoba. Niyo mpamvu Imana yageze ibwira Gideoni nawe ngo bwira abo bafite ubwoba batahe. Amin.
irashaka ngo uhagarare ushikame wizere Imana izabana nawe kandi izakugirira neza, ariko irashaka ko ubanza kwisobanukirwa. Amina, haleluya, haleluya. Imana izi imigambi y'ibyo izatugirira. Abantu benshi barifunga bo ubwabo. Yesu nashimwe cyane. Abantu benshi bakora ibyo biciye haza ntandagiye ubwabo barifunga. Amina, ukishyira muri gereza, wamara kwishyira muri gereza ntimuzakimenya, nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Haleluya. Abantu benshi ibintu byo baguciyemo biranga bikabafunga, aho kugira ngo bafunguke ibitekerezo byabo bagahora bivuga ngo ariko. Amina. Iyo umaze kwakira Yesu umwami n'umukiza uba uri icyari mwigisha. Yesu nashimwe cyane, utazicuza nyuma. Yesu nashimwe cyane, ugomba guhita muhisemo. Rero iyo uvuga ngo njyewe iyaba ijambo iyaba byononye abakristo benshi mu rugendo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana irashaka ko ibitekerezo byawe bimuvinga, bikora, bigatekereza iby'uru rugendo urimo. Apana kwicara, uragomba gutekereza. Haleluya, haleluya. Njye rero nabwiye ngo uyu mwaka Imana igiye kubaha umugisha, ni ukuri. Ariko niba ukijijwe nyakuri, hagararamo neza, usuzume neza, kuko hari ibintu bibiri. Ikintu kimwe gusa gituma Imana idatunga amasengesho, ni amasengesho avanze n'ibyaha. Icyaha cyonyine nicyo kidutandukanya n'Imana. Niyo wasenga iminsi 40, ntabwo Imana inezezwa n'ibigambo byinshi muvuga imbere yayo. Imana ishaka kuvuga amagambo make ariko ahuye n'umutima wawe. Niyo ijambo ry'Imana yatubwira ngo tuyishimisha iminwa gusa, ariko imitima yacu ikayiba kure. Niko ayo magambo tuyasanga mu gitabo Yesaya, muri Mariko ibice 7 umurongo wa 6. Tumabwiza bwanditswe na Mariko ibice 7 umurongo wa 6. Mariko ibice 7 n'umurongo wa 6. Haravuga ngo arasubiza ati, Yesaya yahanuye ibyanyu neza mwandyarya mwe, nuko byanditswe ngo ubu bwoko bushimisha iminwa yabo ariko imitima yabo indi kure. Abantu benshi Imana barishima mu kanwa, abantu benshi Imana barayivuga, ariko umutima utandukanye n'ibyo uvuga mu kanwa. Kandi umutima ni ofisi y'Imana. Ndavuga ngo twabanje kubana n'Imana tutari twaba umusoro, turi umwuka. Icyo gihe twebwe turi umwuka, tukaba ubugingo ndetse n'umubiri. Haleluya. Satani ni umwuka gusa, niyo mpamvu aduteranya n'Imana, agafata umubiri wawe akabereka ko utazabona ibitotsi utanyoye waragi, agafata umubiri wawe. Icyambere yari neza ko uzafatanya ubwami bwa Satani. Mbese urwanana na Kristo, wa munyembaraga we. Amin. Ntabwo Imana yigeze ikurema yitunguye, yari igufite mu mugambi wayo, ikuzi nk'umugabo w'intwari, ikuzi nk'umudamu w'intwari. Iyo ikwitegereje igasanga utari gukora ubushake bwayo, birayibabaza. Yesu ashimwe cyane. Yabaye agakiza wawe, niba arabaza gukizwa, izi neza ko uzayigarurira abantu bazimiye. Umaze kuzana bangahe? Maze mugenzi wawe muri uyu mwaka wazanye bangahe kuri Yesu? Erega mubaze ko muri ufite ubwoba, bangahe wazanye kuri Yesu? Myiza ukagera ugahagarara ngo ntaje, ariko izakubaza. Imyaka wamaze muri iyi si izayikubaza. Uburyo wabyaye abana, wamara kubabyara
bubaha indero bagahinduka ibirara, Imana izabikubaza. Birakomeye. Ufite akazi ko gusengera abana bawe, ufite akazi ko kwigisha abana bawe, ufite akazi ko kubigisha inzira nziza y'Imana, kuko niba utarabyaye abana bazakurikira Imana, mu yandi magambo wabyariye Satani, abanzi b'Imana. Halo, abana bawe bagomba kugira ingeso z'abana b'Imana bigiye kuri wowe. Amin. Umudamu wawe agomba kugira imico y'abana b'Imana n'umugabo wawe. Imana yarakuremye isangano wa mudamu wenyine uzashobora guhindura uriya mugabo. Halo, ushobora gutekereza ngo umusinzi bya cyane. Nubwo ari umusinzi bya cyane, Imana yarakurebye isangano we dufasha we uzamusengera, Imana ikumva amasengesho yawe ikamuhindura. Kuki se wowe yatoranije? Yari izi neza ko ari wowe ufite ubushobozi buzahindurira mugabo ukamugarurira Imana, nawe Imana izamukubaza. Yesu nashimwe cyane. Yagutoranije izi neza ko akazi uzagashobora. Ntabwo yakubwiye ngo ubyikorere ku mutwe, ahubwo wowe ubwawe uragomba kubikora kandi utitotoba. Yesu nashimwe cyane. Ubikoze bitotomba nta nyungu bizagira. Isengesho ry'abitotomba nta ndi kuruka ifuro ngo namibe ubusa yagiye. Haleluya. Satani arakufata neza iyo amaze gufata ibitekerezo. Njya mbabwira ngo atwira ibintu, yatwibye ibintu bine by'ingenzi. Icya mbere yatwibye ubwenge bw'Imana ntawe ukiriho, ubw'Imana yaturemanye, ahubwo dufite ubucakura. Atwiba urukundo, aho kugira ngo tugire urukundo dufite uburyarya. Umuntu arakubeshya ngo aragukunda, aramubwira ngo Yesu ashimwe, yagera hirya akajya kugukwiragiza. Kandi ngo ni umurokore. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo Imana izabanguka ngo guca imanza kandi izahera mu nzu yayo. Haleluya. Bibiliya imbwira ngo bazabona ishyano ngo ko banze gukingura urukingo ngo batwara urufunguzo rw'ubwenge ngo batuma abandi batinjira kandi abo kwinjira byarabananiye. Uzi umuntu ukurikingirana. Njya babwira ngo imfunguzo z'imigisha ziri mu biganza byayo. Bwira mugenzi ngo niwe ufite umugisha wawe. Umugisha wawe niwo ufite, niwe wakwikingurira ukabona umugisha, cyangwa se wakwikingirana ukazabura. Halo. Nugira kumvira niko ijambo ry'Imana ritubwira hano mu guteka kwa kabiri ibice byaho. Guteka kwa kabiri ni ibice byaho 28 uhereye ku murongo waho wa mbere. Guteka kwa kabiri ibice 28 uhereye ku murongo wa mbere. Havuze amagambo ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe no kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi. Bazabugirira mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice byaho 61. Yesaya ibice 61 turera ku murongo wa mbere dusoma mu izina rya Yesu. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 61 duhereye ku murongo wa mbere dusoma mu izina rya Yesu. Haravuze ngo umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe, kandi yantumye kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka n'umunsi Imana yacu izahuriramo inzigo no guhoza abarira bose. Amen. Haleluya. Hari misiyo Imana yari yahaye Yesu ajya kuza muri iyi si. Iyo misiyo Yesu ajya kuza muri iyi si ntabwo yayirangije, yahise igenge nawe kugira ngo dukomeze tuyikore. Haleluya. Yantumye kubwira imbohe ko zibohowe. Mbwira abantu ngo muri iyi minsi abantu benshi bari muri gereza kandi batazi ko bafunzwe. Misi ishize rero mfite ibyiza babwira ngo umuntu ashobora kuvukira muri gereza, agakurira muri gereza, akayisaziramo agira ngo ubuzima naho ngaho bugarukira. Amin. Umuntu ashobora kuvuka muri
umuzimu wo kubeshya akakugendaho. Yego aravuga ati mureka jye ariko ajyane no kubeshya. Mubaze ngo wavuye muri gereza, uba watorokanye n'imfungwa. Iyo wavuye muri gereza ugatwara n'ikomu y'abandi, iyo ugeze ku isoko abantu bose bakongera bagakura ubufungo. Yego yego. Rero kugira ngo uve muri gereza ya Satani by'ukuri ni ukwitandukanya n'imirimo yose ya kamere, ni ukwitandukanya n'ibyaha byose byagutandukanya n'Imana, ugakora ibyo Imana ishaka gukora. Haleluya. Umuntu yarakijijwe ariko amaze gukizwa asigara abeshya, asigara ari umusambanyi, ubwo se yakijijwe iki? Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Uyu munsi nashatse kugira ngo icyatumye Kristo aza muri iyi si kwari ukugira ngo njye nawe duhabwe imbaraga zo gutsinda Satani, niturangiza dusoze umugambi w'Imana muri iyi si, ubwami bw'Imana buze. Haleluya. Abantu benshi bajya basenga rya sengesho ry'umwami wacu ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe. Ryubahwe nande? Ni wowe ugomba kubahisha izina ry'Imana data. Ubwami bwawe nibuze, buze heze. Ubwami bw'Imana buri muri wowe, ni wowe ugomba gutegekana n'Imana. Aho uhagaze ugomba kuhagaragaza Imana. Bibiliya ivuga ngo turi umucyo w'isi. Niba uri umucyo w'isi, aho uhagaze ugomba kuhamurikira. Yesu ashimwe. Uramurika mu rugo rwawe. Halo. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi navuze ngo kubohoka mu bitekerezo. Ibitekerezo iyo bitari byabohoka, usanga kenshi n'ingo nyinshi zubatse ku manegeka kubera ko ibitekerezo bitari byabohoka bya ba nyir'urugo rwabo. Umugabo akaba afite umugore we, yaba ari umugore agiye ati ntahandi yagiye muri za maraya kandi atari yagiye. Umugabo yakwambara neza, yagiye n'umugore yamureba ati ntahandi yagiye muri abagore be kandi ntabo, kuko ibitekerezo warakijwe ariko Satani aracyagufunza ibitekerezo. Haleluya. Cyangwa se waba utari wakizwa ariko Satani aracyakuboshye. Uyu munsi ntabwo ushobora kubohora abandi nawe utari wabohoka. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Migani ibice 3 n'umurongo ibice 23 ku murongo wa 7. Igitabo cy'Imigani ibice 3 n'umurongo wa 7. Imigani cyicaro cya 3 ku murongo wa 7. No, ni ibice 23 ku murongo wa 7. Kuko gutekereza uko atekereza mu mutima ariko ari. Yenda akubwira ati ngwino ngufungurire, ariko mu mutima we ntabwo aba ahuje nawe. Haleluya. Uko umuntu atekereza mu mutima we burya niko ari. Amin. Ibitekerezo byawe niyo bitekereza ibintu byagutse, uzakora ibintu byagutse. Niyo bitekereza ibintu bitoya, uzakora ibintu bitoya. Rero ugomba gutekereza ibintu byagutse mu izina rya Yesu. Amin. Imana yaduhaye ubutwari. Bibiliya irambwira ngo tutari twabuso mu nda za ba mama, Imana yari tuzi. Twabanaga n'Imana kuko twabanje kuba turi umwuka hamwe n'Imana data. Igihe kiragera Imana itwambika umubiri ngo tuze muri iyi si kuri misiyo y'Imana. Byamugenze ngo waje kuri misiyo y'Imana. Mubwire udatindi, waje kuri misiyo y'Imana. Imana yararebye isanga muri wowe niwe igiye kongera kunyuza umurimo wayo wo kurema. Muri wowe niwe igomba kuremera abahungu n'abakobwa. Yesu ashimwe cyane. Halo. Kandi Imana izabikora. Umurongo wa 7. Haravuze ngo namwe bagabo nuko mubane n'abagore banyu mwerekana ubwenge mu byo mwagirira, kuko bameze nk'inzabya zidahwanije namwe gukomera, kandi mububahe mw'abaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo, kugira ngo amasengesho yanyu ye kugira inkomyi imbere y'Imana. Halo. Ntabwo ushobora kugira amasengesho, kugira icyifuzo ushyira imbere y'Imana uri gusaba Imana ngo iguhe umugisha uri umugabo udakunda umugore wawe. Imigisha yose
naho ngaho rusingiye. Haleluya, haleluya. Ijuru ritangirira mu rugo. Imana ishaka abantu bose bakizwa kandi bakamenya ukuri. Abantu benshi barakijijwe n'ukuri barakuzi, ariko ntibashaka kugenderamo, bashaka kwigana ibya kanaka. Ngiye gusoza. Waba uri hano utari wakira Yesu umwami n'umukiza ngo yakire Yesu kuri uyu munsi? Waba uri hano ukaba utari wakira Yesu umwami n'umukiza uyakire Yesu uyu munsi? Haleluya, haleluya. Waba uri hano se wari waraguye ugahunga umutima wawe wabanye n'ibyanditswe byera ushaka kwaguka? Uyu ni umwanya wawe, zamura ibiganza byawe rwose, haguruka uri rwose. Haleluya, komera Imana amashyi. Zamuke mu Rwanda dusenge mu izina rya Yesu. Bibiliya tuvuga ngo mugaruka Imana bariyo mugarukira. Tambuka muzaruke hano abantu baze dusenge Imana. Imana ni nziza. Amin. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjireyo, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjireyo mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjireyo, winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, inyuma ni habi. Hari ubwicanyi, inyuma ni habi. Hari ubusambanyi, ngwino wihane ubabarizwe. Ngwino mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjire, haleluya. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino winjireyo mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi. Ngwino b'Imana bakora kandi babikora bari mu murimo w'Imana, ibyo byaha bibabaza Imana cyane. Igihe kimwe bimbwira ko icyaha cy'ubusambanyi kigeze kirakaza Imana, yica abantu 27 umunsi umwe mu Bisirayeli. Ushobora kubona aho bafite umuzimu w'ubusambanyi wagaga kugendaho, akaba akomoka kuri so cyangwa nyoko cyangwa se nyogosenge. Warangiza ukihagararaho arakubwira ngo mbikira ibanga, ni umuriro utwikiriye uzamutse.
ariko mbikiri baba azakotsa. Iki ni igihe cyo kubohoka. Zamura ibiganza byawe, vuga ngo mwami Yesu, ndi imbere yawe, ijambo ryawe niryo ryaremye ryose, reka ryongere rindeme bushya, ryongere rindeme bushya. Yesu, mpindura mbe icyaremwe gishya, hindura imitekerereze yanjye, hindura imigambi yanjye, hindura uyu mutima wanjye, uhoremo inyota yo kunywa inzoga, uhindure uyu mubiri wanjye. Yesu, Yesu, ngwino uture muri njye, ikintu cyose kiri muri njye cyutaremeyemo kivemo, kirekure, kirekure, kirekure. Ntandukanya n'imyuka yo mu muryango mvukamo, untandukanye n'imyuka y'imirogano, untandukanye n'abadayimoni bo mu miryango y'iwacu, untandukanye n'imandwa za ba sogokuru na ba sogokuruza. Yesu, wowe uture muri njye, umurikire umucyo wawe ube muri njye, umwuka wawe wera aba ari unyobora. Urakoze Yesu, amen. Mukomere Imana amashyi cyane. Data, ndagushimiye ku bw'aba bagabo n'abadamu bemeye kugaruka imbere yawe. Ijambo ryawe ni rizima, ijambo ryawe rirabohora, ijambo ryawe rirakiza. Ubwabo ntabwo bakwishoboza, bakoze isezerano rishya imbere yawe, bihakanye imirimo ya kamere yose bagendeyemo, bihakanye amasezerano yakozwe na ba sekuru na ba sekuruza. Bakoze isezerano rishya binyuze mu ijambo ryawe, kandi rihamijwe n'ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Uyu munsi urababohoye, ubakuye mu ngoyi z'ibyaha, ingoyi Satani yari yarababohesheje. Kuva kano kanya ndayiciye mu izina rya Yesu. Ndakuraho imbaraga z'umwijima, ndakuraho imbaraga z'abadayimoni, ndakuraho amasezerano ayakozwe na ba sekuru, ayakozwe na ba sekuruza. Imyuka y'uburozi yagendaga ibarondora, iyo myuka ndabatandukanya nayo mu izina rya Yesu. Data, isezerano rihamywe n'amaraso, ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kiri ku buzima bwawe. Amaraso ya Yesu ababeho, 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 amaraso ya Yesu ababeho. Kristo ubashyiraho ikimenyetso. Kuva uyu munsi Satani abareba batinye, imbaraga z'umwimerere z'Imana Data zomatane n'izabo. Hindura imitekerereze, hindura imigambi yabo, ubagire neza, ubahe amahoro n'umugisha. Ingo zabo Mana, ijambo ryawe rirambwira ngo turi intwaro zawe urwanisha, kandi turi intwaro z'intambara. Muri kano kanya bambaye umuriro, bagiye guhiga imbaraga z'abadayimoni zari mu nzu zabo, izari mu cyaro cy'iwabo, mu izina rya Yesu. Ntabwo zabarwanyaga, uyu mwanya zirashya. Ndoherezaho umuriro mu izina rya Yesu, ndoherezaho umuriro. Marayika w'Imana bagenda imbere, atunganya umudugudu batuyeho, atunganya ingo zabo mu izina rya Yesu. Marayika w'Imana bagenda imbere, abakubitira imandwa, akubita amarozi, akubita buri mbaraga z'umwijima zabarwanyaga. Urakoze Yesu kubw'ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amen. Komera Imana amashyi. Imana y'umwijima w'umugisha, tugiye gusengera abarwayi, abari hano barwaye batambuke, turasengera mu izina rya Yesu. Yesu uri mwiza. Mana yakira kura ibyananiye abantu, ikora ibikomeye, na nyuma ya zeri irakora. Iyo Mana ni nziza. Mana yakira kura ibyananiye abantu, ikora ibikomeye, na nyuma
abarwayi mu izina rya Yesu. Buri muntu abatarwaye data, imbaraga zawe zirakiza, muzenguruka abantu basengere. Imbaraga zawe zirakiza, imbaraga zawe zirabohora Yesu. Imbaraga zawe zikiza kandi zikabohora. Ndibukana buri ndwara yose yari mu buzima bw'abantu bawe mwana. Ndateka imbaraga z'abadayimoni zari ziri mu mubiri. Ndateka imbaraga z'abadayimoni ziri mu misokoro. Ndateka imbaraga z'abadayimoni ziri mu maraso. Wa migambi ya Satani badakwirukana ku buzima bwawe mu izina rya Yesu rifite imbaraga. Wa mbaraga z'umwijima we, wa myuka y'imyogano we, wa myuka y'imyandurano we, ndagutesha agaciro ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Kristo ko uri umukiza n'umurengezi. Bagire neza abona amahoro yawe kuko uri Imana umukiza wacu bwite. Cyendagira abarwaye indwara zo mu nda, cyendagira abarwaye indwara z'imigongo, cyendagira abarwaye indwara z'umutwe mu izina rya Yesu. Buri mbaraga z'umwijima zose zari zimaze igihe kirekire, ndasanga ububasha n'ubushobozi mu izina rya Yesu. Indwara zo mu misokoro ndazitega kurekura mu izina rya Yesu. Urakoze Kristo kubakijije, kandi tuzi neza ko bazagaruka batanga ubuhamya mu izina rya Yesu ngo tubisabye. Amen. Yesu nabamugishe. Imana ibagire neza.